yiki rero mugiye icyo nagusabaga ngira ngo umundire yerekeze iyo naturutse yo kubaratira ibigwi byawe yo kubaratira ubupfura nagusanganye yo kukuratira no gutanga neza umugeni kwawe wakoze ndagushima hanyuma abantu bashimiye n'umubyeyi umari ndetse n'umuryango yabereye ingaruka kuri uyu munsi wa none nibyo koko amagambo yawe ni ukuri ubundi twari tubavuze yuko tuza gutinda hano kubera yuko n'intore zari hafi ariko uravuze uti wazindutse burya haba hariho abamutumye kandi nabo basigaye inyuma hato amaso adahera mu kirere bagutegereje icyo cyaha sinatuma uyikora ariyo mpamvu ntabwo navuga ko ngusezereye ahubwo ndavuga ko nguherekeje kuko itariki wampaye n'umunsi ndetse n'ukwezi bigeretseho n'umwaka maze ndaza kubwira ba basore bacu ingobyi bayishyire hafi imijishi bajishe maze nze gukwereka ko nza kuguhekera hanyuma icyo mwisabiye rero ni uko ahari abantu yaba uri urunturuntu nimba hari umwana wabasitayeho igihe nabafunguriraga bose ntabwo ari kugende nta nubwo byari byateganyijwe maze muzaduhishire natwe kandi ikindi gihe tuzabashyira ahasigaye ndagira ngo mbe nagufasha burya nawuherekeza uwicaye maze uherekeze na bagenzi banjye iyi nteko ureba hanyuma nimugerayo mudusohoreze ubutumwa mugira muti amahame w'iteka akomeze abasakambeho kandi ubupfura bwanyu buzakomeze burambe aho mukomoka n'aho muturuka ahasigaye murakoze burya nawe herekeza wicyo reka nsabe abagenzi bacu nagira ngo rero ufate Salima n'abakobwa bose mwari muri kumwe umusubize mu mbere hariya nsaba rero nimumara kugira hariya mbone guha uburenganzira ababyeyi kugira ngo basubire mu cyicaro kugira ngo amasaha ni ngombwa mwabibonye ategure amasaha ya neza ndabona nawe afite ubukwe kuri 30 ni amasaha agomba gutegurwa mugakora ibintu neza kuri gahunda yini harusi tuwa ayiwe reka kigoma afuturuka nimba ibureye uhagaze aho ngaho bashyireho icyo iyo bita kigoma sha uve hano nyeganyega weka vituma nabo ubukwe ni ukunezi harusi ni kufurayi I'm going to go to the hospital.
bye yura yasize wemeye gukamisha urudwa yumwaka nyamibwa we amataje ni rungu makuzutateshwa nkabakubya tukumba ninda hemuka basaza ba urabe hose nyamibwa tuzahora tugusura Zabagarira urukundo
murimbo wanje wisangira mavure abakuzi nzira bakeme wikomereze rubera rwabakubyaye wisangira igeri yawe gahora n'ubupfura Zamberuhimbi shuti nzakuberi chansi Nuna wona haga nuzige uturaga Iyo ujiza uja iyo nakubona byose nuko bita maso narukubonamo dushimiriya duje yaujiyo mitima nzarurinda byose icyana kizarubura Yeah.
Nouns a crown of rats again. Yeah, Moody and the Womaker. Womati Moody Day. Come
so fine around you. You and I, we belong together.
iyo nakiriye abantu nya
mbona nyirishema na mururuhere hariya twabakiriye twishimye twizihiwe numva nguwe neza maze rero mubyeyi ako kayaga wumva mu bitugu ni ikiyaga cya muhazi kiri hepfo aha nacyo kiri mu byiza nyaburanga twaguteze maze rero ubu nanezerewe nawe kandi ntashize.